Asigaye afite amizero akicara angana gutya. Mwana wawe, dore umajije kuba, umajije gukura, umajije kuryohera urungano. Dore ni ukugira ukama kuzukuru, dore ibisoso ni ibisoso, kugira ukama kuzukuru, dore urakuze. Kuzukuru. Rasi koko ndakuze nawe. Urakuze. Urebye n'igihe nakubyariye n'igihe umaze, urakuze. Dore nshaka kuzukuru, mwana wawe. Nta n'umuhungu mfite dukundana. Ego ko mukobwa gasereganya afite abahungu beza, abahungu beza. Uzakuramo umuhungu umwe ari we ukubera umushinga, umukobwa wawe. Muri abo bahungu se afitemo ukora iki? Harimo uwo numva ngo numva ari umwenjeniyeri, n'undi nimba ari umwarimu, ntabwo mbizi. Ubwo rero wahitamo wumva ukunogeye. Nababona gute se merewe? Nabigufashamo mbagushakire, ariko ngiye nkunde mbona kuzuza. Merewe, mbese wabanza tukagiye kureba kiriya gisaza ko wambwiye ngo harimo abahungu, harimo abenjeniyeri, harimo abarimu, kiriya kirirwa gihondagura imari ari mu ruhe rwego? Harya nakubwiye ngo arimo uhondagura imarira? Ntabwo wabimbwiye, njye ninjye wamwiboneye. Wambwiye ngo harimo abarimu gusa n'abenjeniyeri. Nshobora kuba namwitiranyije na ka gahungu gateye hepfo y'iwabo. Inama isumba izindi, merewe, wajya kwirebera cya gisaza tukabisoza. Ni byiza. Amakuru se? Amakuru ni meza. Mu rugo bariyo se? Mu rugo bariye, mu rugo bariye. Ariko ndi kubona uri nakiza ntari. Mu rugo. Uyasama. Umeze uteze? Meze fresh man. Ngukumbuye. Yes. Warabuze. Cyane uri hese mwana. Uri hese. Donirwa nkucaho nkucaho. Wambwira ngo warambuze. Yego. Serious? Ngukumbuye tu. Cya wapi kabisa. Ahubwo hari akantu nashaka kukubwira. Aza nta kibazo. Urabona wa mukobwa? Uzi umukobwa? Man, ahubwo se singuriya man. Cyane nanjye no kumubona. Uriya se? Uriya man. Uramushaka? Mukobwa man ndamwemera man. Nta mukobwa ndamwemera byatarabwo nabuze ukuntu azamugera, ahubwo se basi mujya mukominikana, basi ngume pasi man. Ubu bingiremo ruzungu man fresh. Basi. Nanjye naragukunze. Tuhibizana mani, tuhibizana wenda byo kunkunda. Kibanza umbwire ntacyo nkunda sibyo, nkunda nabi. Mwana wa mwana basi umungezeho manzi. Genjes? Nase ko birakariyemo basi. Ya. Wewe mfasha ukuntu sibyo, mfasha ukuntu nazambona sibyo, ubundi tuzasengera, ubundi nyuma mani, ubundi ubona hari ribi ryanje nawe ubundi Njye tuvugishe ntago namubona. Inshuti yanjye ntabwo tujya tuganira. ukuri. Nta kintu mfashije nyine, nimba nta kintu mfashije nta ribi, reka mbyirwaneho nyine nk'umugabo nyine, nta kundi nyine kabisa cyane. Rero ndi kugenda nyine saba nyine tu reka nigendere nyine, sura mwana ndamwemera kabisa. Nshaje nabi, dore use koko nzabona kuzukurura. Hari urwo mfite hariya ngo ni rukuru byanwa, nibyo byari uruse rwakuze ku bwanwa. Ha. Umugabo burya kera nyine agasore najyaga nkora meze neza shahu, none dore ibyana byanjye biratinyuka kamwe gato ko hari igihe nazatemurizamo hariya. Ubu se ko baba bagiye nta n'akajumba bantekeye ngo nishyirire mu itama? Kamuzanira agatebe ube wicaye mwana we. Nta kibazo. Mwana wanjye rero icara hano ubunganirizaho gato, dore irungu riba ryanyishe ubusanzwe rwa rungano rwawe ntazi aho rwangariye. Oya, ntabwo ari ukwangara, baba batembereye. Mama wawe ari aho? Mama wanjye ari aho. Nari nje ngo tuganire kuri za gahunda z'umuhungu wawe, maze kimwe muri cyo. Umuhungu wanjye? Urashaka umuhungu wanjye se? Ndamushaka. Ko mfite babiri se mwana wanjye, ubwo rwose ndamenya ushakamo uwuhe? Ndashaka umwe muto muto cyane, ubaye nk'ujijutseho gake. Narabivuze ngo uriya mwana yavukanye umugisha, dore agiye kuzawumutanga neza neza. Uzi ko iby'iwanjye bigiye kuba nka bya bindi byo kuba wa mugabo wo muri Bibiliya bajya bavuga ngo ni Yakobo wariganyije umugisha sha mwene se. Dore kiriya gihungu cyanjye gikuru ni debiri igenda yirindagira, nukirirwa gikubita ibintu, hari ibintu cyadukanye mwagira ngo ni uruhinja rukivuka, kirirwa avutagura bya bindi twitaga imari sha. Imari? Yego. Dore rero mwana wanjye, nyoko yabasigiye muri batoya. Dore mukuru wawe uyu ureba uyu yigize imbwa yanga kurongora, ariko mwana wa uzankura mu Rwanda bizi. Ariko rero nashakaga kugutuma kwa mukecuru Runyonga. Kandi Kwa mukecuru Runyonga hariya hirya, kwa wa mukecuru duturanye munini cyane ufite umwana w'umukobwa ashaka. Nyarukirayo, hari utuntu twanjye bari bukumpere utunzanire. Genda ugiye. Se bari abantu ko mbatinya papa, njye bari abantu ndabatinya. Nta kintu bagutwara, ntibaryana, baba muryango twabanye kuva na kera. Uriya mugabo w'uriya mukecuru yari inshuti yanjye cyane. Gerayo nta kibazo, iki gihungu ibindi kirabikora. Mfasha wowe n'ubundi wahomoreye mu busa, genda ujye mu gikoni hariya uteke. Jyana n'aka gacuma kanjye ukambikire. Ubundi umuhungu abona umugore bigenze bite? Wenda uzabimenya numara kumenya agaciro ko kurongora. Mwana we, ko haguruka nawe gende sha, genda. Njyewe wa mukobwa ntiyongere kunkoraho. Genda nta kibazo, ntacyo agutwara mwana we. Nyaruka genda, genda. Mbega agasore mpobeye nkumva bimeze neza we, kanyibukije ibihe byiza nagiranaga n'umugabo wanjye, ndagahobeye ndakagundira. Mbona wamuyambiriye cyane siramu, ngwino nkubwire. Wa mwana we, nta mwana usika aravuga.